Yes, nonge kubasuhuza abakunzi ba Ragrazia Africa. Ni sere ko mukomeje kugubwa neza uwiteka Imana ikomeje kubana namwe. Ibisanzwe rero mbagezaho amakuru agiye atandukanye, amakuru abavugwa hirya no hino mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Murumva ko banazengurutse hirya no kugira ngo mbagezeho amakuru urugendo rubari rurerure kabisa, ariko nakundi nzajya nkomeza kubaha amakuru kugira ngo mube muzi biri kubera hirya no hino aho mutari ndetse naho muri, ariko bya bindi bari byibanga. Ruko ko rero bimeze, mbashimira mwebwe mukurikira amakuru yari tubagezaho umunsi ku wundi. Kabisa Imana igikomeza kubihera umugisha, mbabwira ngo it's a big support kabisa. Imana igibaha bya bindi byose mwasenge birimo amahoro, ituze, ibyishimo ndetse n'umunezero bijye bikomeza kuganza mu mitima yanyu. Ariko nyuma y'ibyo witeka Imana ijye kumeza no kubapakirira imifuka yanyu mugira ibiceri bya danje. Aza rero ntabwo byoroshye, abantu bagenda bashyamirana impande n'impande ugasanga bari gupfa utuntu n'utundi. Gusa ikintu cyo kinangaza ni uko ubusanga n'abantu bakuru bapfa ubusa, mu gihe nyine umupetinensi k'abantu bakuru badapfa ubusa wallahi. Ariko right now ujye usanga abantu bakuru kabisa barapfa ubusa, baba ibintu bikaze byatari. Ejo bundi muri ra minsi nibwo uwitwa Soshomura yaje gutukana na Sky 2, babwirana amagambo atukana kuri banyina babo, babasebya bagira gute, kugeza naho Soshomura amubwiye ati yabwiye Sky 2 ati wowe njyana mu itangazamakuru, kandi iryo tangazamakuru wiri gujyamo ujye urijyanira nyoko kanyoko. Babantu nk'abariya ba Soshomura n'umuhanzi arisetse aba bari mu Budage bakagagatukana ibyo babase. Gusa basanga impamvu Soshomura yabigarutseho yanakoresheje rekoda kuri WhatsApp, impamvu yabigarutseho yaravuze ati Abadage ntabwo bumva ibintu ndimo mvuga. Reka mubwira ati ngo noneho ngo izo social media ngo ujye uzijyanira nyoko kanyoko. Amadutse no mwisubirajwi wala. Urumva ni ibintu biba bitoroshye kabisa. Ibaze gukura nawe uri kumva iyi video, nizere ko wakuze uzi neza ko abantu bakuru batagira amatiku, ariko abantu bakuru nabo basanga bafite utuntu tw'udutiku turi aho ngaho. Ni ikintu nagira bifuza abantu bakuru nizijya zipfa kurangira. Usanga ari abantu bahora batongana, bashwikurana, benda kwikubita hasi, ugasanga nta rugero bari kuduha rwiza urwo bagakwiye kuduha nk'ababyeyi muri rusange. Gusa hari ikintu cyangwa ndakuvuga nk'umunyamakuru, ngomba gukoma ku mpande zombi. Rubwo biriya bintu Sky 2 nawe aragenda akirirwa muri social media ngo yamaze kumenya ko wasama nabi nurira, urira niwe wasama nabi, kuko wasama nabi ni ukurira. Aragenda akasama ku maplatform agiye atandukanye, akavuga ibigambo byinshi bigiye bita andukanye, ugasanga rimwe na rimwe bira baramugenda bikomeretsa muri rusange, ugasanga ibintu nago bimeze neza. Nicyo gice rero nababwira ku bijyanye na Sky 2 ukuntu agenda abunga ku mbuga nkoranyambaga muri social media, agenda avuga ibigambo bidafututse. Gusa njyewe Sky 2 ndanamukunda byatari, nkunda baba, nkunda uburyo aririmba. Ejo bundi yari yatubwiye ko aradukubita kuzi ko nibagiye kureba indirimbo ya Sky 2. Sky 2 ko nabwo subscribe indirimbo yo ko nayibonye, ariko nuko nayoka kugura megabyte ubukene. Si indirimbo yabo ndazi kuyireba ndebe si indirimbo imeze gute, indirimbo akoranye na Soshomura indirimbo imeze neza cyane bitewe n'uko wayivuze, ariko ndaza kuyirebera ndebe ese Sky 2 bintu uvuga nibyo cyangwa ntabwo ari byo. Icyo ni cyo ndaza kureba mu kanya. Sky 2 rero yagiye analiza byinshi
bitandukanye ku ahanzi abanyamakuru cyo bundara kuvuga kuri yize no kuvuga ku abanyamakuru avuze ni bandi abanyamakuru nago abanyamakuru uzageze kuvuga kuri papa cyangwa avuga kuri baba abanyamakuru bacyavuze ba Bruce Melody abo ngo bari gutuka social media kumubunza kumbuga nkoranyambaga avuga turano umujinga ngo eh none ibigambo bajye bavuga ngo urano umuswe eh nanubwo narangize iryo jambo kabisa gusa Sosho muna nawe akaba arumanzi navuga ko aririmba neza indirimbo yagiye aririmba zigiye zitandukanye zagiye zimuha ubuceri impande n'impande Sosho muna indirimbo aririmbanye na nande inama audi afite hanze karoti Acha kakanoti karoti isiroti enye karoti iroti karoti e iyo i yes ari ndiri bafite afitanye na nande na ramujama bangitande na mujama waririmbye mu gafoto ani mu gafoto ya ari umujama Karufani yes imwe bagiye kabisa kandi ndamukunda cyane Karufani aho uri wose kabisa uze kugira ibihe byiza nkunda uburyo urapamo ni ibintu byiza imana igikomeza kugushyigikira natwe abafani zituba tukuri inyuma sometimes tuvuga ngo reka uyu mujama kumujama tumushyigikire ngira ngo umana bipe umana bipe umana mana aya machupa naya zari kora niyo yabite uye nabuze namango ngukoringe nak nak ngu stokinge ya dagukama mitango na kud Dangana baby making me fall in love, fall in love. So you want to deny it? Oh, you want to deny it? Oh, you want to deny it? Ah na na, oh man, I be pay, ah na e, oh man, e. Mana bi boom yes murumva ko n'indirimbo Sosho Mula afitanye hanze na Karufani ari n'indirimbo yagiye akora ari nabyo sketch yaje kugaragara bati uyu mujinga ni gute dupa gukora projet akagenda nyimura ibintu byo bahanzi ari abantu batagira gahunda ugasanga ufitanye indirimbo na Sosho Mula kare n'ubundi nanga urugero aho bwati ngo tuzakorejo ubundi burekejo ibyo bintu ndabyanga bya hatari ariko Sosho Mula kare ati umuntu yaracyaravuga ngo twasangiye ibishyimbo na chapati ibyo ngibyo ngo ntagari bwogwe kubivuga muri social media muzaje kare tumbwa ati ngiye mvuga ubuzima nago wakuze urugifiriti yes nago umuntu wakuze urugifiriti kandi agashya n'agasebe nago biriya ari ibintu byadage ndabashimiye amukode NGD mukomeze kugira ibihe byiza ariko nababwira ko ushaka kwamamaza waduhamagara kuri 0783243586 kandi burya koko ntabwo watugana utari warangura ibintu byitwa ko abafana nyuma yo kutugana baza ari uruvunganzoka unakeneye promotion we are here to help you kabisa ukaba monetize mu gihe gito ugatangira kugetinga dollars ndabashime cyane mukomeze kugira ibihe byiza muri rusange bye bye ciao ciao